ntiwakenyera kandi ukenyeye ntiwitere ntiwabera uwo mwiko nawe wise umuco ubukenyero ni amahoro umwitero gihuna ari iterambere aya mashyi gukora atatu natere ko rwatubyaye icyo dushaka kuba tuzakiba naho dushaka kugera tuzahagera tugumane indangagaciro zacu mu kirazira ndabona umuco utarata injishi ndabona aho zanyagiwe zihakamirwa ndabona amacakubiri aca ibiti n'amabuye ahacikaga niyo bicika yabuze icyicaro iwacu ahashize twe twicaye mu gacaca dusubira mu byacu ducoca amagambo tunicuza gucukubiri n'ibicumuro abacumuye ntibacibwa ubutabera burahataha bacibwa ikibi cy'abanyarwanda igicaniro cy'umuco gicunga ubudasinzira duhana inka n'abageni nk'uko twabisanze ndumva amahoro amuhurira ndayumva asuma via sumo ndabona asendereye Gisenyi mu bisiza bya Rusizi yarabasanze asanga ahunze nk'amahoro y'amasaka amahoro yacu si amahahano baharara ni umwimerere washinze imizi mu butabera n'ubumwe bwacu n'ubwiyunge bwa bene kanyarwanda none twese tubaye isanga n'ingoyi nitukikanga ikibi turatengana kuko dufite ingabo zirangajwe imbere n'intore zirusha intambwe umugabo w'inkundakuri udahungana umuheto nkunda ntarabona gusa nzi ko bizamira nkabona ndacyari muto kandi nawe n'inshuti yanjye turwaye twivuye inyuma kuko uhinga mukwe ntasiba turwanye ihakana n'ipfobya rya jenoside yakorewe abatutsi ababidutsindagira batsike batureba n'ibishake bibababaze kuko igitsura cy'utagwatsi ugira ngo nyamwe amahoro ahumurire n'abo duhana imbibi bagumye baduhungireho maze neza yacu imenywe na bose jenoside ihunga umuhashyi bitube maso amasaha yose kuko aho tuvuye nitwe tuhazi n'imbaraga bidutwaye nitwe tuzizi nitukataza tugana heza mu iterambere rirambye ndabona umunyarwanda usobanutse ku musururu ntabisomaho asigaye yimera